N'ejo igihe twari turi hariya nyine turi kuganira tu, hari ibintu nyine animateur yambwiraga. Uri umuntu akuriya nyine tu, ushobora kubona ko wagira ni umuntu muzima, wagira umwana mwiza, kumara nta cyiza cye kabisa. Yagize ute? Suzi papa se ukuntu agira amahane? Yego. Man, ni ibisazi man, ntabwo napfa kubikubwira. Oya, mbwira ikibazo ufite, ndi kubona ko ufite ikibazo. Ko wenda kubera turi inshuti, wenda ntabwo. Nkamubwira ko twari turi kwigana agahita agenda, ubundi mupfe. Ahubwo ibyo nakabikubajije. Mbwira none, ahubwo mufite ibindi bintu mupfa? Wapi, hari impamvu yagiye, wenda mwanamvugagaho nkaba ngeze no wenda gateye igihe. Reka reka, ntabwo twakubwira. Gusa akandi kantu mubwira cyangwa? Oh, ndagukunda none, sinzi nyine uburyo nabivugamo. Gukora kugira ngo njye nkomeze nkubikire ibanga, ariko reka nkubwire, genda ubitekerezeho nyine, ariko ntukore ikintu cy'ubugoryi. Fabio. Karame. Umeze neza? Meze neza. Ndabibona. Nese man, uriya muhungu wazamuretse se kikara, ubona hari ikintu kirimo se? Kikara yabaye kikara. Kikara yabaye kikara. Chérie, kikara ndamukunda. Kuba wamufirinze. Ha, ngenda ndi proud yabyo maze. Ariko icyiza nyine, ka nkubwire, uriya muhungu umwana wamureka ukajya kure ye, ukamwirinda aha n'aho ariho hose. Amakuru si wayumvise? Chérie, ntabwo byakunda. Ntabwo wayumvise aya makuru? Ni ikirabarwe kera, ntabwo ari byo. Ariko se wewe kuko Muri gushaka kumusiga icyasha. Uriya Ntabwo nta kintu yabishobora. kirimo. Ukuntu uriya akana keza, gakobwa gateye uriya, kuko nk'uriya ubona mukwiranye. Aho ibyo byihorere, kikara mva. Kandi ngewe umuntu umugira inama akanga, nkamureka. Hanyuma nimureka mfate nde? Uzashaka abana. Buriya ngiye kamubwira kariya gahungu ngo ni kaduwe, nanagupasa nkaguha ka pasi. Oya. Asesa agasonge. Ntabwo byakunda. Ibyo bintu uri kumbwira ntabwo bizakunda. Sinzi impamvu nkunda kubwira abantu rwose ntibumve. Nkunda uba ufite ikihe kibazo? Ubundi ubera yo guca abandi intege. Ngewe oya, ntabwo ari icyo ngicyo. Uraga inama y'ukuntu uriya muhungu wamwihorera. Izo nama Ugashakira undi zawe muhungu se, mwiza. Ntabwo ziri kunyubaka chérie, ntabwo biri gukunda. Ese ubundi uriya muntu ubundi muziranye gute? Njye nabonye yaza kaza kuriya, ah. Ni ibanga. N'ibanga, okay. Ngo ni mama ushatse nakubuze, kumva wari wicaye hano mu ishuri. Niho nari nicaye tu. Mbese wabaye kumwe na muhe? Sha, ntacyo tuntu ko mba niyicariye bisanzwe. Nyamara ndi kubona ufite ikibazo kandi ushaka kumenya ukuri. Wapi, nta kibazo mfite, ahubwo se wari uri? Nari ndi muri classe, ariko nari nagushatse nakubuze. Mba nashaka kuza kwifatira akayaga nyine tu, bisanzwe biri aha. Mbese ko ndi kubona ufite ikibazo, wakimbwira. Nta kibazo mfite bebe. Man, guma genda nyine, umuve iruhande pe, umuveho ugende pe. Ntabwo nyine kikarahora azira wowe buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi. Muveho kabisa. Ubwo niryo geno. Niyo mahoro yiwe nyine kuba mwe wowe utari kumwe nawe. Ego, nta bintu biba ngo ntibirangire. Ndetse ubone namwe ibyanyu bizarangira amahoro. I know, bizarangira, ndabizi. Really? Really. Seriously? For sure. Okay. Numva kandi ndamukunda, kumureka nyine biragoye. Biragoye. Ntabwo wamureka. Ni examen. Wabaye kure ye, muha amahoro uriya mwana w'umuhungu, muha amahoro kabisa, nibyo byamubera byiza, yanakiga neza rwose, nta kibazo. Gute se? Kagiye bimeze bite se? Fresh. Ni kane. Ewa, cyane tu, byagenda. Mbese mwana Fizo, nkamubwira ko twari turi kwiganira agahita agenda, ubundi mupfe. Ahubwo ibyo nakabikubajije. Mbwira none, ahubwo mufite ibindi bintu mupfa? Wapi, hari impamvu yagiye, wenda mwanamvugagaho nkaba ngeze no wenda gateye Reka igihe. reka reka, ntabwo twakuvugaga. Ye ni umwana mwiza, asubize. Ako buriya nzakora iki kugira ngo uriya mukobwa azankunde? Uzabuze ikintu wakora umuntu ungana gutyo? Byatari pe. Urakibuze? Burundu. Ngiye kukugira inama itarakabwa. Ngiye buriya ndi weho njya kumugurira muri kantine, nkajya kumutamo. Tukajyana muri sinema nimugoroba kureba videwo nyine rwose wamubonamo. None wowe uraho uriturije uragaramye ngo umukobwa azagukunda, azagukunda gute se utamwitaho? Pe nyine tu, ibyo bintu ntabwo byananira kuko nakoze na byinshi birenze ibyo ngibyo, birananirana paka na n'ubu byaranze tu. Na n'ubu? Cyane. Okay. Yakoze nyine, ugomba gushyiramo akabaraga. Shaka tubyihorere nyine man tu. Tubigere no mu ishuri. None se hari igihe nyine bijya gusohoka? Barenga nabi. Ngende niteguye gukora buri kimwe cyatuma niyo yaba ari ubuzima nabuye hejuru yawe. Kuko washatse kuvuga ko wamena n'amaraso kubera njyewe? Ya, niteguye kuba nanagupfira. Narebe nyine, mu rukundo nta kidashoboka. Nta kidashoboka. Aka kantu ni agashyi. Design nawe uzi ko kugira ngo umusitari utandukanye n'abandi aka design. Baragafasha kuyemo rinete uhita uhinduka. Bisemba kibi, oya. Abo bwiza bwawe ni qualité, ufite qualité hagati ya classe. Nta kibazo. Kugira ngo tujye class dufite akanyamuneza cyangwa mugafite. Okay, ngaho reka akandi kantu mubwira cyangwa Oh, sindagukunda, sinzi nyine uburyo nabivugamo. Sure, ubyizere ni akangahe? Only 98%. Iya kabiri igiye? Ni iya mama wanjye. Ese mama wawe ndamuzi? Sha, mama ndamukunda. Okay, njyewe ngaho ngira akantu gukorera, nanjye ngira akantu gukorera. Gusha. Urahumiriza. Merci beaucoup. Ikibazo ufite? Sha, ntacyo kabisa. Kuva nakubona na animateri muhagaze hariya mpise mbona wahindutse, wambwiye Dani. Se n'ibintu yambwiraga nyine byandakaje, ariko ntabwo ari ibintu byanjye. Kuko nibyo byaguhinduye gutya, ndi kubona njye ko ufite ikibazo. Si uri kubona se nyine ejo igihe twari turi hariya nyine turi kuganira tu, hari ibintu nyine animateri yambwiraga, uri kumubona kuriya nyine tu, ushobora kubona ko wagira ni umuntu muzima, wagira umwana mwiza, kumara nta cyiza cye kabisa. Yagize ute? Suzi papa se ukuntu agira amahane? Yego. Man, ni ibisazi mani, ntabwo napfa kubikubwira. Oya, mbwira ikibazo ufite, ndi kubona ko ufite ikibazo. Ko wenda kubera turi inshuti, wenda ntabwo naguhisha nyine tu, reka mpfe kubikubwira, ariko nyine nzi ko utazabivuga, si byo? Animateri nyine, kubera nyine hari ibintu byanjye bitari byiza nyine azi tu. Ibiki? Man, ni ibiri aho tu, nta birenze byabyo. Oya, birarenze kuko ndi kubona ko wahindutse. Fizo si umuzi se? Yego. Nyine abizi ko nyine Fizo yaramfashe nyine ndi kumwe tu. Nyine sinzi umuntu wabibwiye animateri, nyine animateri arabimenya, arambwira nyine nitutaryamana tu ntabyemera, arabibwira ati kandi uzi nyine amahane agira. Nizeye ko utaryamye na animateri cyangwa warabyemeye? Muceceka, animateri araje. Baradufasha batarabyumvisha. Kandi nawe wavugaga cyane.